Reka twigire ahangaha aho ahari zaryoshye. Zaryoshye nicyo bivuze. Ndi Padiri Byikwaso Emmanuel. Kristo Yesu akuzwe. Nanjye ni Nyandamu Janvier nk'uko bari bamaze kubivuga. Uyu mwanya baduhaye turawushimye, turifuza kuwukoresha tugaruka gato ku mateka, ku nkingi za Groupe de Jeunes Chrétiens. Ikindi gice kiraza ari ugushimira. Ngarutse ku mateka gato, Groupe de Jeunes Christus Regnat, reka menetse no kuvuga amateka, ahubwo mbanze mvuge n'iyo impamvu y'iryo zina. Groupe de Jeunes Christus Regnat ni ihuriro ry'urubyiruko rwamamaza ingoma ya Kristo. Mu yandi magambo, impamvu ari ihuriro, rimwe na rimwe dukunze kuvuga korari, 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 nuko ari cyo gikorwa cyamamaye cyane mu bikorwa bakora, cyangwa se biri mu bikorwa biri mu bitekerezo by'ikubitiro, ariko ubundi harimo n'ibindi, harimo n'ibindi. Groupe ni itsinda, ihuriro de jeunes ry'urubyiruko, Christus Regnat bikavuga Kristu araganje. Ni ikilatini Christus, murumva harimo Kristu nyine, Regnat, renye, reine, murumva harimo Kristu araganje. Iryo zina rero ntabwo iyi groupe yatangiye yitwa gutyo, yatangiye yitwa korali y'urubyiruko, korali y'urubyiruko. Ningaruka ku mateka, birangombwa ko mvuga amatariki kugira ngo binorohe. Ku itariki 13 z'ukwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, nge n'umuvandimwe Janvier, byari nko mu masaha ya saa kumi n'imwe na mirongo, saa kumi n'ebyiri, saa kumi n'ebyiri. Hari ukuntu rero icyo gihe twigaga muri KIST twembi, ariko noneho muri weekend tukaza mu Busanza kugira ngo dufashe korali ya Saint Thomas d'Aquin. Twigishaga indirimbo. Noneho rero umunsi umwe tuvuye muri repetition, hari ukuntu nyine nanjye ngo twarakundanaga, ariko n'ubu turakundana. Ni inshuti yanjye. Batuye mu rugo, ni mu rugo kwa Janvier, ni hariya hepfo, umudugudu wo kwa Bajyuma, hanyuma ye ni Karama. Rero iyo repetition yarangiraga, umunsi umwe yaramperekezaga tukajya i Karama agasuhuza mukecuru, ubundi rero undi munsi repetition yarangira nkamuherekeza tukajya gusuhuza mu masifu. Gutyo gutyo. Umunsi umwe rero byari bitahiwe yuko ari njye umuherekeza. Turimo tumanuka tugeze hariya ku gashyamba ho kwa Bajyuma, twamanutse tuganira ku mibereho y'urubyiruko aha ngaha mu Busanza, n'uburyo akenshi rushinjwa kutitabira gahunda za kiliziya. Turaganira turavuga tuti nta kintu twakora. Igitekerezo cyo guhuriza hamwe urubyiruko bwa mbere ni Nyandamu wa Kivuze. Tugeze aho ngaho rwose, kuri ako gashyamba. Ubu rero amashyamba yarashize, barahatuye, ariko aho kari kari iyo tuhageze turahabona, ni aho ngaho. Ni aho ngaho igitekerezo cyashyiriwe ahagaragara. Ndamubwira nti nibyo. Icyo gihe rero nari mbifitiye umwanya n'ubushobozi, nuko rero duhuza urubyiruko. Aho hari ku itariki ya 13. Ku itariki ya 28 z'uko kwezi z'ukwa karindwi ibihumbi bibiri na cumi na gatatu twatanze itangazo. Hari umuntu ugeze gutuma ngo ajye kureba muri archive za centrale niba iryo tangazo ritarimo. Itangazo rihamagara urubyiruko rudafite ahantu rubarizwa, rutabarizwa mu makorari, rutari mu muryango wa Misiyo Gatolika, rutitabira umuryango remezo, ruri aho nyine, rwa rundi ruza ruje mu misa. Niyo yari target. Maze ruraza, we twararusabye, rurasigara, misa irangiye ruraza, turaganira. Mu by'ukuri ibitekerezo byatanzwe, twumvise ko urubyiruko rusonzeye kwitagatifuza, rusonzeye guhura. Nicyo kintu cya mbere cyagaragaye mu bitekerezo batanze. Yewe, nta nubwo kuririmba byaje mu bintu bya mbere, ahubwo bavugaga gukina umupira, bavugaga gusurana, bavugaga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko nyuma haza umuntu umwe aravuga ati: "Ariko na buriya dushobora kuzajya turirimba." Nuko rero tuba dutangiye kurepeta, twemeza ko tuzajya turepeta kuwa gatanu no ku cyumweru saa 9, ariko byaje kwanga bijya saa 10, kubera kwa gukererwa nyine saa 10. Hanyuma rero turepeta, ari nako tunasaba umwanya wo kuririmba. Ku itariki rero ya 18 z'ukwa munani nibwo twaremye misa ya mbere aha mu Busanza. Cyari gishimishije ni ukubona abasore, nanjye kubavuga mu mazina, icyo gihe abasore n'inkumi bataririmbaga ubonye muri korari. Ibyo bintu byashimishije ababyeyi. Ababyeyi mwari muhari murabyibuka. Kubona abantu batari basanzwe baririmba bagiye kuririmba, si uko wenda indirimbo baririmbye icyo gihe zari nziza kurusha izindi wenda zari zisanzwe ziririmba, ariko kubabona bari aho ngaho bagira uruhare muri liturujiya byanejeje benshi. Nkashimira rero abo twari turi kumwe ku ikubitiro icyo gihe, abari bahari icyo gihe twatangiranye muri groupe de jeunes bari hano, nibahaguruke, nibahaguruke. Bari aha. Dekoro ndamubona aha, Sandrine ndamubona aha, nakubonye nawe, ba Sandrine bombi. Ndetse Dekoro yanabaye perezida wa groupe de jeunes Christ Nyate. Ku ikubitiro niwe perezida wa mbere. Tumuha amashyi ayo twahaye perezida nawe yabona. Yego rero byakomeje bityo. Nyuma rero ku itariki ya mbere z'ukwa mbere, ubwo ni ku bunani bwa 2016, icyitwaga korali y'urubyiruko cyitwa ku mugaragaro Groupe de Jeunes Christus Regnat, na padiri wari ushinzwe urubyiruko muramwibuka, Habineza François, waje kuba na padiri mukuru wa Kicukiro. Kuva rero uwo munsi hari hashize imyaka 2 dukora, ariko noneho iba Groupe de Jeunes Christus Regnat ku mugaragaro, byari ibirori murabyibuka. Hanyuma rero uyu munsi hashize imyaka 12 irenga ikora ubutumwa, Groupe de Jeunes Christus Regnat ikora ubutumwa mu Busanza. Ndifuza rero gushimira ababyeyi cyane, ababyeyi rwose. Ibi ngibi mubona bakoresheje, yaba ari ibikoresho, yaba ari ibyagiye bisaba ubushobozi butandukanye, byavuye mu babyeyi, kuko abenshi muri bo ni abanyeshuri, abandi ababyeyi rero turabashimira cyane ko bakomeje kwiba hafi. Hanyuma kandi munyemerere nashimire ubuyobozi bwa paruwasi uko bwagiye busimbura, ndavuga abapadiri twagiye tugira. Abahari ahangaha rero mubampera amashyi, bahagarariye abandi badahari. Rwose ni byiza ko bagiye bafasha iyi Groupe de Jeunes Christus Regnat mu kubabwira courage, courage, ndetse no kubafasha mu buryo bufatika bw'ubushobozi. Hanyuma kandi abandi dushimira ni mwabonye n'urubyiruko, ariko mwabonye ko harimo ababyeyi, hari umubyeyi mwabonye urimo, ndetse n'abandi bari ahangaha baririmbamo. Aha hari abicaye, hari abo twicaranye ahangaha, ariko nabo bari bakagombye, stage yabaye ntoya, ni benshi, yabaye ntoya, barahari, harimo mansere n'abandi bicaye ahangaha. Abo bose bakuru bareberera urubyiruko, bakabana nabo, bakabagira inama aho bagiye gutana bakabagarura, ibyo biba bikenewe ku mwana. Umwana ashobora gutekereza gutya ukamugarura. Turabibashimira kuko ako kazi bagakora neza, ubwo butumwa babukorana ubwitange, turabibashimira. Mase n'abandi mwese turabashimiye cyane. Hanyuma rero ntabwo nasoza ntanabasabye gukomeza kubafasha, gukomeza kubafasha. Iyo tuganira batubwira ibyo bakeneye, batubwira iki cyangwa se kiriya, tugafatanya kubisaba Imana ikabiduha mu gihe cyayo. Nimwemera mukaba igikoresho cy'Imana kugira ngo ibacisheho ubwo bushobozi babura, bizaba ari byiza. Hanyuma rero munyemerere muri aka kanya babwire ko Groupe de Jeunes Christus Regnat ifite inkingi enye: ukwemera, ubumwe, urukundo n'iyogezabutumwa ishingiyeho. Ntabwo ikorera mu cyuka, oya, icyo cyuka twacyanze mu ntangiriro. Hari igitabo kirimo amateka n'umurongo ngenderwaho wa Groupe de Jeunes Christus Regnat. Iyo bashaka kugira icyo bakora, bakaba batazi neza niba kiri mu murongo wayo, barongera bagasoma icyo gitabo kugira ngo bibafashe. Hanyuma rero reka mpe umwanya na mugenzi wanjye Nyandamu agira icyo ababwira, hanyuma tubashimire dusoze. Kristo Yesu akuzwe. Ku bintu padiri arangije kuvuga, sintekereza ko mfite ikintu kinini narenzaho, kuko asa nkaho byose yabivuze. Icya mbere yagarutseho nanjye ubwanjye ntibukaga ni amateka. Mu ntangiriro byari bigoye, byari bigoye kubera yuko twari dufite abarimu bakeya, abantu benshi bari bagiye gutangira kuririmba, nibwo bwa mbere bari bagiye gutangira kuririmba. Ababyeyi bari hano n'abandi bantu bose bari bahari dutangira, muzi uko byari bimeze. Ariko hari ubushake, hari ubwitange, ari nabyo byakomeje bitugeza aho tugeze ubu ngubu. Ikindi, nk'uko nawe yashimiye, nanjye ndashaka gushimira abantu. Ba mbere nshaka gushimira ni uko ntabwo bari kundeba, wenda bashobora kuba bagiye kunywa amazi, ariko ndashaka gushimira abantu bose bari muri iyi korali kugeza iki gihe. Tuyitangira twari dufite ibyo twifuza ko izageraho, ariko ntabwo twari tuzi, twari tumeze nk'abantu. Uretse kuba wagenda ugasenga ukifuza ko Imana ifasha urwo rubyiruko rugakura, yaba ari mu buryo bwa roho, yaba ari mu buryo bw'umubiri, ariko nta kindi twakoraga kirenze icyo ngicyo uretse gusenga no kwizera. So rero Imana niyo yabikoze, kuba uyu munsi korali irimo abantu bangana gutya. Ndatekereza mu makonseri yose aba, abaririmbyi bose ba korali ntabwo ariko baboneka muri iyo konseri, ariko niba dufite abantu bangana gutya, ubwo ni ukuvuga yuko korali noneho ifite abarenze aba ngaba. So ni ibintu dushimira Imana, ni ibintu ku giti cyanjye ndatunguwe, ntabwo nari nzi ko abantu bangana gutya, kubera imirimo igiye itandukanye umuntu aragenda akajya mu buzima busanzwe, ugasanga wenda ntukinasengera aho wasengeraga. Ariko ndashimira umuntu wese wari uri hano, ndashimira ababyeyi babafasha, ndashimira abantu bose mwaje kwitabira, kandi ngira ngo dukomeze tubabe hafi kugira ngo umurimo barimo bakomeze bawusoze neza. Murakoze. Murakoze. Ni igice cya kabiri, dukomeze turyoherwe. Padre Byikwasi Emmanuel na Nyandamu Janvier barakoze cyane, ariko ndasaba korali groupe aho iri yongere yitegure kugaruka kuri stage. Aho Padiri na Nyandamu babaganiriraga nanjye binyibukije amateka mo gake. Rwose hari abantu nongeye gucishamo ijisho ba mbere babanje muri groupe.